Igitondo cyiza kuri mwe mwese mukurikiye ibiganiro bya Theogene Kwizera. Ni amakuru aba agezweho mu ikipe ya Rayon Sport, ni amakuru tuba tubazaniye kugira ngo aba Rayon Sport mwese mube mwakumva. Ni amakuru meza cyane ariko akaba mabi, ni amakuru ababaje ku bakunzi ba Rayon Sport. Ndagira ngo mutege amatwi mube mwakumva aya makuru. Ni amakuru ateye ubwoba, ni amakuru dukomora hariya mu Nzovu, hariya ndani ndani muri Sikoro, aho uruzi rwa Nyabarongo runyura ruvuye muri Nyabugogo. Ni amakuru dukesha ibinyamakuru bigiye bitandukanye hano mu Rwanda. Tutabatindiye, amakuru yacu muri Rayon Sport aratangirira ku bakinnyi batatu, abakinnyi batatu b'inkingi ya mwamba bari kugenda bavugwa muri Rayon Sport. Ni amakuru mabi ari kubavugwaho. Ni abakinnyi batatu byagiye bivugwa ko aba bakinnyi bari kugaruka mu matwi y'abantu hariya mu Nzove. Tutabatsindiye, harimo umugabo bita Fall Ngagne. Uyu mugabo Fall Ngagne yamaze gutangariza aba Rayon ko atazongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport bitewe n'ibyo bamuvuzeho bitari byiza cyane. Akivuga iyo nkuru, aba Rayon bose bateye hejuru baravuga ngo nushaka uzagende, n'ubundi bwo amasezerano yawe azaba arangiye, n'ubundi bwo ntago twari tugukeneye mu ikipe ya Rayon Sport. Bigaragara ko wivunikishije, bigaragara ko amakuru ugenda unatanga ugenda ugambanira ekipe ya Rayon Sport. Hari andi makuru ari kuvuga ko umukinnyi bita Ndikumana Asmani nawe yunze murye, aravuga ati: "Mu ikipe ya Rayon Sport ndi kubona nta kigenda, nanjye ndi kubona ntakigendera. Iyi kipe ya Rayon Sport iragorana ku rwego ruhambaye cyane, ndabona nanjye nazigendera n'amasezerano, nubwo abayobozi ba ekipe ya Rayon Sport bambwiye ko nakongera amasezerano, ariko nanjye siko mbibona." Si we mukinnyi wabivuze wenyine, hari undi mukinnyi bita Bigirimana Abedi. Uyu Bigirimana Abedi yasobanuriye aba Rayon ko we rwose afite izindi offre ari gukurikirana, atazabasha kongera andi masezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Ni mu gihe abayobozi ba Rayon Sport bari babimusabye ngo azongere amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport, ariko Bigirimana Abedi ntiyaza kubikunda. Ndagira ngo muze gukurikira andi makuru avugwa mu ikipe ya Rayon Sport ndetse no mu ikipe ya APR. Ndagushimiye, ugire umunsi mwiza. Ciao ciao.